hai bakunzi hai ba mr joyine tv none w'amakuru tugiye kubazanira ni agatereranzamba cyangwa se akarushya nzira aho ubungubu umusozi wa rumangabo watangiye gufatwa bimwe byihuse n'igisirikare cya faridese ariko bakaba baje kuhasiga ubuzima mu migambi bari bafite ubu kuri izi saha bakaba bapfuye batayigezeho yego ntibapfiriye gushira ariko mu byo bari biteze si ibyo babonye basanze n'umugabo uba rusha ibyo bashakaga kimwe nk'uko u em makumyabiri na gatatu yaje guteguza igisirikare cyabo ko bagomba kuba bari menge bakaba barimo bacunga umutekano kimwe nk'uko igisirikare cya faridese gikomeje gukubitwa inshuro nyinshi cyane n'igisirikare cya emu makumyabiri na gatatu usibye n'ibyo ngibyo usibye n'ibyo ngibyo M makumyabiri nagatatu iri kugenda ikorera igisirikare cya faridese ni ukuba ngubu kuriza isaha ingabo za M makumyabiri na gatatu ibyo zikomeye ibyo bizikomeje gukora kuri izi saha barimo bakubitwa ndetse bikaba biri kugenda neza ku gisirikare cya em makumyabiri na gatatu ubungubu bikaba biri kuvuga ko bifite gufata indi ntera ikomeye cyane hagati y'ibi bihugu tugiye kubabwira muzi yuko mu minsi yashize ubwo perezida gisigedi yagiraga uruzinduko mu gihugu cya indoneziya kandi muzi yuko yari yagiye kureba intwaro zikomeye cyane ko arizo zabasha kurindimura uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ariko byose bikaza kuba iby'ubusa akaba ari uh, uh, nayo mpamvu ibintu bikomeje kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse bikaba nagaterera nzamba mu makuru dukesha ibinyamakuru by'ubwanditsi ni uko afurika inteligensi ndetse n'ibindi binyamakuru bitandukanye utavanyemo nk'ikinyamakuru venti kantare ndetse ubububu nacyo kikaba cyagize icyo kibivugaho ndetse ubukongo kuri izi saha zikaba zitarigeze zihura ubufasha ahubwo ni uko ari bo batigeze bubahiriza amasezerano ndetse ubu ngubu bikaba bivugwa ko ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane hagati y'uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ndetse n'izi nyeshyamba zose bahora barwana buri saha n'umunota ubu emu makumyabiri na gatatu imaze kurohora abaturage babo ubwo bari bamaze gufatirwa ingamba zo gushimutwa ariko ku bw'amahirwe ndetse no ku butabazi bw'imana bakaba baje gutabagwa n'uyu mutwe ukomeye cyane mu mateka ari kugenda agaragara ni uko uyu mutwe uri gukora ibintu byiza cyane ndetse bikaba biri kwishimirwa n'abaturage bose mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi mu makuru twiyemeje ko tuzajya tubagezaho ni uko twavuze ko buri uko asohotse ari mashyashya tuzajya twita tuyabagerezaho ku gihe nawe urebe iyi uvideho kugira ngo dukomeze kuba mwaduha sapote ni uko wazajya uyireba ukayiha mugenzi wawe kugira ngo tubashe kugira imbaraga zo gukomeza kuba twakora tukabagezaho ibyiza nk'uko mubyifuza kimwe nk'uko muhora mutwandikira tukabasubiza mu buryo bwihuse nta cyatumariro tutabasha gushimira abatwandikira mu kinyabupfura cyinshi cyane ndetse n'ubwitange bwinshi cyane mukomeje kugenda mutugaragariza si ku bubasha bwacu ahubwo ni ku bubasha bwanyu y'uko mudahari nta kintu twagumya gukora reka amakuru yacu tuyakomereze kuri uyu mugabo perezida wa ndetse tunabashe no kubabwira amateka ye y'uburyo yaba yarabayeho cyangwa se n'uburyo yaba ameranye n'umuryango we kuri izi sa perezida wa gisirikadi ni wa mugabo ugira ubwoba ku rugamba ndetse ubu ngubu n'ubwo yaje gufata uyu mwanya ntiwavuga yuko ari amahirwe akomeye cyane ngo niyo yajyaga ku rugamba yakabonaga ukomeye cyane akaba ngombwa ko yasubira inyuma ndetse abandi bagasigara biyushye akuya ndetse ubu ngubu mu yandi makuru ni uku ngubu uyu mugabo yaba ataravukiye mu gihugu cya Congo ahubwo yaba yaravukiye muri za kanada ndetse n'umuryango we kuba ngombwa ko basubira mu gihugu cyabo akaba ari nayo mpamvu ibyarangiye afashe umwanya ukomeye cyane muri iki gihugu mu yandi makuru tugiye kubagezaho ni uko ubu ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse bikaba bimaze kuba agatereranzamba cyangwa se akarusho nzamba ubungubu ntacyatuma tutabivuga bitewe n'uko hari byo tugenda tubona ubuyobozi bwa senene ndetse bukaba bumaze kuyobera abantu benshi cyane ndetse iyi senene ndetse bikaba bivuga yuko byanze bikunze iri gukora ibintu bitari byiza ndetse ikagaragara mu binyoma byinshi cyane bari kugenda batangaza ko iyo mu makumyabiri na gatatu ariyo iri gukora amahano kandi biba byararangije gutahurwa kera cyane kimwe nk'uko n'amahanga amaze kubimenya akaba ari nayo mpamvu baba barirengagije iki kibazo cy'uyu mugabo reka dukomereza amakuru kuri uyu mugabo muhize gatumbi ubwo mu minsi ri imbere yabashaga kujya santeri ya kivu ariko bikaza kumwangira santeri ya kichaza ariko bikaza kumwangira bikaba ngombwa ko hariibyo bataje kunyuranya nebataje kwemeranya ntuyo umutwe wa FNDSE nubwo ibintu bikomeje kubikobza gikomye cyane hagati yabo bagabo kimwe n'uko president Gisekedi yakomeje kumwyingira hakiri kare kuba yaba minisitiri ariko byose bikaba ibyo ubusa akaba ngombwa ko anaza kumwangira ari nayo mpamvu ibintu bikomeje kuba ikibazo gikomeye cyane na wundi ubagezaho amakuru ni misita cyoyinda kimwe nk'uko nta kijya gihinduka kuri misita cyoyinda we cyo usabwa ni ugukora cyangwa se sabusikurebu sheya komenti ahasigaye ubundi tukagenda na gatanu kuri gatanu utibajya gukanda kuri ka kazogera kugira ngo buri kiganiro twa porodingi cyose kijye kikugeraho ku gihe ndetse uburyo wora uri apodeti ndetse tugiye tubashe kugendana mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi ntayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko ubu ngubu fdr mu migambi yari ifite mibi yari ifite amahema hafi y'umujyi waguma ndetse ubwubu perezida kisekedi akaba yari agiye kuyifungurira amarembo ariko kubw'amahigwe makeya ndetse arimo ubugome budasanzwe ndetse bikaba bitaza gukunda bitewe n'uko n'ibihugu baba babifitiyeho imitekerezo mibi mwiyo ngiyo baba bagomba kubyamaganira kure ibitaraba ntitwavuga amakuru twirengagize ibiri kugenda biba muri iki gihugu cya Congo kimwe nk'uko bamwe na bamwe bari kwicwa bimwe biteye ubwoba ariko bikaba byaraje kubura gica ndetse ngubu kuri izi saha bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane aho umutwe wa emu makumyabiri na gatatu wavuze ko ugomba kuzishakira amahoro mu gihe kitarenze ukwezi kimwe nkuko mu ntambara zose ziri kugenda zibayo ziri kugenda zitwara neza ndetse bikaba ngombwa ko ziri guhakya umwanzi bidatinze ndetse ubu ngubu ibintu bikaba bimaze kuba ikintu cyiza kuri emu makumyabiri na gatatu mu yandi kuri iyi kabari ayo ngayo yo kuri izo nyeshyamba za fdl zari zarashinze amahema hafi y'umujyi waguma nuko zari zarapanze ko zigomba kuzahita zigera muri iki gihugu cy'u rwanda ahasigaye ubundi bagakora icyabazanye gusa umutekano ni wose muri iki gihugu cy'u rwanda ni uwaba yibeshya ko yabasha gutusha akaza muri ubwo buryo byamubonana ikibazo gikomeye cyane ndetse ubungubu bikaba bimaze kuba agatereranzamba cyangwa se akarushyanzamba ngera nakubwiye ko nimba ari ikintu utari kubasha kumva cyangwa se ukaba wabuze ubusobanuro bwacyo uko wanyandikira ahasigaye ubundi nkabasha kukwereka kukwereka ahantu hose haba atari ikibazo ndetse nkananagusobanurira mu buryo bwihuse ndetse kimwe nk'uko nanjye nkomeje kugenda nkataza ndetse nkayambagezaho ibikwiye kandi byanyu

hagati yacu nawe ubu rero ni uko ubu ngubu kuri izi saha uwo dukesha amakuru akaba aherereye mu gihugu cya congo ndetse ubu ngubu tukaba tugiye kugira icyo tumuvugaho bitewe n'uko ari byo natwe yatwoherereje ko byanze bikunze ngo bimeze nabi muri iki gihugu n'ubwo abantu benshi cyane batabimenya ndetse bikaba biba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse aho abaturage bamwe na bamwe bari kwifuza ko bahita babona ubwigenge mu gihe kidatinze ndetse ubu ngubu kikaba kimaze gukora agashya gakomeye cyane mu yandi makuru tugiye kubagezaho ni uko ubu ngubu kuri izi saha ibintu byaje gukazwa umurego ndetse aho ku kibuga cy'indege cya anjeri ibintu byaje gukomera ndetse ubungubu abaturage n'abavandimwe bamwe na bamwe bakomeye cyane bakaba baje kunyuranamo ndetse bagaterwa na bagenzi babo ari nayo mpamvu kuri izi saha ibintu byaje byakajije umurego ndetse tutibagiwe n'uko ubu abapiloti bamwe basanzwe batwara perezida giseke baba batari kwishyurwa mu buryo bwizewe cyangwa se mu buryo bwa nyabwo nubwo abantu bose babyumva bakabyumvaho ntibagire icyo bagaragaza mu yandi makuru tugiye kubagezaho nubwo ubungubu perezida wa burundi sarimiya yaba agiranye ibiganiro n'umuperezida kisekedi nubwo perezida kisekedi akomeje kurya afunga umutwe bimwe birenze kamera ndetse ubu ngubu nubwo yaba agikora cyangwa se agifite izindi gahunda yaba ari mu kigwi cyo kujijisha cyangwa se ntibabashe kuba bamenya amateka yabo mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi reka tubashe kubagezaho amakuru yizewe kuri izi saha mu gace ka sake ndetse na za kirori n'uko abaturage baho barimo batabariza ubufasha kuri emu makumyabiri na gatatu aho bamaze kwimugwa mu byabo ndetse bikavugwa ko ubu ngubu bamaze kuriya mu tundi duce dutandukanye bamwe na bamwe bakaba bagiye muri kivu y'amajyepfo basanzeyo bagenzi babo bitewe n'uko hari ikintu kitari kugenda neza ndetse ubu ngubu bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane aho abaturage nabo batangiye kuvuga ko ni nk'aho nta butegetsi buhari bitewe n'uko hari ikintu kiba kitagenda neza hagati y'ibi bihugu emu makumyabiri na gatatu yavuze ko ubu ngubu munyashira hafi cy'umweru n'igice batarahabwa inama y'umushyikirano bashobora kuziyongera ku tundi duce ndetse ubu ngubu tukaba twaba twinshi cyane aho ubu ngubu nabo baje gutangaza ko bakomeje kugenda bacakira uduce tumwe na tumwe ndetse ubu kivu y'amajyaruguru n'iyamajyepfo ikaba ishobora kuba iya emu mu buryo bwihuse cyangwa se nyarutse ndetse ubngubu bikaba bivugwa ko ubu perezida gisekedi yaba yagoswe n'aba bapilote ndetse ubu ngubu akaba atari kubahemba bimwe bimwe bimeze neza ndetse akaba yaje kuba yagira icyo abatangariza ko ubu ngubu muri no minsi ikigega gisanzwe kibika amafaranga cyangwa se gisanzwe kibahemba cyabyaba bitari kugenda neza bitewe n'uko hari hari impamvu zimwe na zimwe zitandukanye abandi bagasobanura ati impamvu ibi bintu byose biri kugenda biba n'uko uyu muperezida ari kugenda afata imitungo imwe n'imwe ahasigaye akaba yayisahura akayijyana mu bindi bihugu bikomeye cyane ndetse utavanyemo igihugu cya indoneziya ndetse n'igihugu cy'ubushinwa aho ubu ngubu ari gutanga ibintu bijyanye n'amabuye na bakagurana ndetse na we bakamuha intwaro zikomeye cyane n'ubu ubwo igisirikare cya faridese kirimo kirwanya uyu mutwe byose bikaba ibyo ubusa ndetse n'intwaro bajyanye bikaba ngombwa ko zisigara mu nzira ndetse ubu ngubu ukuriiza isaha ymu makumyabiri na gatatu nubwo bari kwanga imishyikirano niuko no, nayo yaba iri mu vi, no, bintu by'inyungu ndetse ubungubu bikaba bigiye gufata indi ntera kugira ngo abashe kuba yagira icyo akora ndetse no kuzana ubwumvikane bwiza bwa nyabwo butari ubwo guteranya n'abandi cyane cyane nk'iyo bakoze amabara nk'ayo ngayo akomeye hari igihe ubumwizera bidatinze ariko bikaba byagukoraho reka tubashe kubagezaho amakuru akomeye cyane hagati y'ibi bibazo biri kugenda biba ndetse ubu M makumyabiri na gatatu ikaba yaje gutangaza ko igiye gucamo ibice bibiri icya Congo n'icya n'icy'uburasirazuba ndetse n'icy'uburengerazuba ko kigiye kuba icya M makumyabiri na gatatu ubwo ndavuga amakenga ndetse ubungubu ibintu bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse no mu myubahire bikaba ari ikibazo kiri hejuru cyane bimwe birenze ukwemera noneho rero sasa ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko ubungubu igisirikare cya Faridesi cyagiye mu myitozo ikomeye cyane hafi y'umujyi wayigoma hasigaye ubundi hakaba icyategetswe kimwe nk'uko ibintu bikomeje kuba ikibazo cyane kimwe gikomeye aho abaturage bakomeje kugenda bava mu byabo cyangwa se bashaka kubisubiramo mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi aho ngubu ibintu bije gukazwa umurego ndetse ubungubu bikaba bimaze kuba agatereranzamba cyangwa se akarushya nzamba aho ibintu bikomeje kugenda bigenda nabi bitewe n'uko bari kwica amasezerano nyuma y'ibi byose y'uko bibanza kuba ni uko ubu igisirikare cya faridese hari amasezerano ndetse n'amabwiriza bari barabashije kugirana n'iki gisirikare cya emu makumyabiri na gatatu ariko byose biza kuba ubusa ndetse muzi yuko baje kwivumbura ariko bamaze kubona tuno duce tumwe na tumwe dutandukanye ariko emu nayo ikaba yaratumye ihagurukana umujinya mwinshi cyane ikavuga ko igiye kwifatira utu duce asigaye ubundi ikagira icyo yageraho ndetse aho ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse mu ntwaro zaje kugaragazwa ndetse no kumurikwa uh, perezida kisekedi yaje kuzimurikira abasirikare aba be ko noneho bagomba gukora cyane ndetse ubungubu ibintu bikaba byashyirwa mu buryo ndetse bikaba bimaze kurenga urugero ndetse aho abaturage bari kuvuga ko ibi bintu bimaze kurambirana muri iki gihugu ko basanzwe batora abaperezida indahiro babashije kurahirira nibabashe kuzigeraho ndetse ahubwo bakivugira ibindi bintu biba byabashaka kubayobya ariko bikaba bitakunda bitewe n'uko ibintu bimwe na bimwe bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane nta wundi rero kimwe nk'uko tugenda tuyabagezaho ni uko ubu ikindi kibazo ni uko ubu ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane aho m makumyabiri na gatatu itagize ikora ni uko ubu nayo yasigara kuki yasigara gasigara korogamu ndetse ubungubu bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane hagati y'uyu mutwe reka mukuru yacu tuyahere kuri uyu wiri ngoma aho yaje kuvuga ko ubu gisirikare cya faride ko kidatinnyitse ndetse bikavugwa ko ingabo zose zizaza zije kugwanirira uyu perezida wa ko azakorerwa ibintu bitigeze bibaho mu buzima bwe ndetse no mu nzozi ze aho ibintu bimaze kuba igisubizo kuri b'ingiwe reka rero tubashe gusubiza uyu mugabo ndetse ubungubu ndakubona cyangwa se ugomba kuboneka mu buhe buryo cyangwa se mu zihe nzira ndetse aho dukomeje kugenda tubagerezaho amakuru ku gihe njye navuze ko nzajya nyabagerezaho ku gihe kimwe nuko mukomeje kugenda natwe mudutera sapotingi ndetse mu buryo bumwe butandukanye ndetse ubungubu bikaba bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane mu yandi makuru tugiye kubagezaho ni uko ubungubu kuri izi saha igisirikare cya ayo cyaje cyaje amakuru te kimwe nk'uko ubu ubu naba nazatse ubu undi muntu ndetse bikavugwa ko ubu ibintu bimaze gukomera ndetse bimaze no gushyirwa muri gahunda ubu cabu cawu ndetse ubu imana ibashe kubarinda ndetse ibashe no kubaha icyo mwabashije kubura muri mwebwe ndetse ubungubu bikaba kuba bikaba bimaze kuba ryari ntabwo ubungubu kuri iri saha nagira icyo ntangariza kuri makumyabiri kuri makumyabiri na gatatu ndetse ng’ubu aho emu makumyabiri na gatatu yo ikomeje kurya مو به بيځه چانه اندتنه مو بیسوبيزه بيځه چانه